ikibazo atubajije no kuri n'icyaha abantu kubera ubusirimu cyane iyo uzaye bazavuga ngo umuturage kandi mumenye ko aba bana tuba tuzarana nibo bazaje gutabara ruguru yemwe none se urabyara umwe n'amaraso agenda gutabara ariko nituzara abana benshi bazogenda kudutabare kugira ngo izina umunyamurenge tiri kibagirane tuzare sinemera ko iyo uringanije urubyaro ubuhaye wica kuricana ari mbere none nk'imbere kwi bakakuzanira umuntu wabuze abana nawe Imana igiriye neza kurabica uko muri mwembi ninde ukoze icyaha si wowe none se wabishe bane ese wishe ubundi none i protection bakora ubundi protection niki tubawe protection konte kugira ngo tubone tutwara keraga wishe ubundi yakwica wikeneye ko tuja muri detail ndende je simbibara ko wishe kubera ko wica igihe cyabaye simbishigikiye kwifungisha kuko n'ijambo ry'Imana ravuga ngo tubyare kororoke tungane no musenyi wo kunyanja kwica ngiye simbihamya kubera ko uproteje kitaraba ariko keraga kera ariko wakoze ikinyuranye n'itegeko ry'Imana kimwe n'Imana ndihe wanyuranye ijambo ry'Imana bavuga ngo tukice uyu munsi utabukunganiza ubuzara atari ukubuzara kazi cyangwa se umudamu w'umugore w'umunyamurenge rero tugiye kuganira n'aba bagore kubijyanye no kuringaniza urubyaro hagati aho ngaho rero mbanje kubiyegereza abadukurikiye mwese hirya no hino ndabasaba ko mwakora subscribe kuri no channel ya AMTV show hanyuma rero aba bavandimwe turabakiriye cyane nk'abagore b'abanyamurenge hanyuma iyo sije niyo tugira kuganiraho mutubwire ese kuringaniza urubyaro mubyumva gute nk'abagore b'abanyamurenge cyane cyane ko muri iki gihe hari imyumvire myinshi hari abavuga ngo kuringaniza ni icyaha abandi bakavuga ati kuringaniza ntacyo bitwaye turagira ngo tuganire kuri iyo sije tuyidebate mutubwire ese murabyemera cyangwa ntimubyemera karibu uraho neza abantu bo kuri AM TV show turabasuhuje cyane mukomeze mukurikirana ibiganiro byaho twe turi abagore bo kuri Imuhira International nge na mugenzi wanjye turi abagore bazi bavuga hejuru y'umuco w'abanyamurenge turi abagore bahagurutse muri iki gihe kuvuga umuco wacu kugira ngo ntugashire ikibazo batubajije jewe kuringaniza umunyamurenge kazi n'icyaha ari kuranyumva jewe nk'umugore w'umunyamurenge kazi uhagurutse muri iki gihe kuvugira ubwoko ngo bakomeze bibuke umuco jewe ndabibara nk'icyaha mubyare mwororoke mukirisi nico bivugaho mugenzi wanje ko Imuhira murakoze cyane turashimira abakunzi ba MN turabashimira no kuri ikibazo atubajije no kuri n'icyaha abantu kubera ubusirimu cyane iyo uzaye bazavuga ngo umuturage kandi mumenye ko aba bana tuba tuzarana nibo bazaje gutabara ruguru yemwe none se urabyara umwe n'amaraso agenda gutabara ariko nituzara abana benshi bazogenda kudutabare kugira ngo izina umunyamurenge tiri kibagirane tuzare n'icyaha 100% yego shemwe uvuga ngo abagore b'abanyamurenge bazababwira ngo bazaguma kwiruhutsa ngo ubushoreze ta umugore w'umunyamurenge muhora ngo baruhijwe kandi yicaye hamwe nuko rero hanyuma icyo yaravuze ngo iki cyo kuringaniza urubyaro nje ntabwo nzi ko ari icyaha igiti cyanjye nje sinabyemera okay uramuka ukabyara kukeneye abana benshi kandi no ku bantu badakeneye abana benshi nje simpaye numva ko ari icyaha ko nje ikintu cya mbere sinemera ko no bazanyica muri documentary sinemera ko iyo uringanije urubyaro ubuhaye wica kuricana ari mbere none nk'imbere kwi bakakuzanira umuntu wabuze abana nawe Imana igiriye neza kurabica uko muri mwembi ninde ukoze icyaha si wowe none se wabishe bane ese wishe ubundi none i protection bakora ubundi protection niki tubawe protection konte kugira ngo tubone
keraga wishe wishe ubundi oya kwica wikeneye ko tuja muri detail ndende oya simbibara ko wishe je simbibara ko wishe kubera ko wica igihe no cyabaye simbishigikiye kwifungisha kuko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo tubyare kororoke tungane n'umusenyi wo kunyanja kwica ngiye simbihamya kubera ko uproteje kitaraba ariko keraga kera ariko kera wakoze ikinyuranye n'itegeko ry'Imana kimwe n'Imana irihe wanyuranye ijambo ry'Imana bavuga tukice uyu ntabwo kuringaniza urubyaro atari ukubyara kuringaniza urubyaro ni ukubyara mu gihe gikwiriye ukubyara muri discipline kera kwakudubyaye ku butari ubushake bw'Imana yes nase utwara utari mu bushake bw'Imana ndetse ubushake bw'Imana zapfa utaramutwica ariko ubushake kuboneza guhagarika bwa bushake bw'Imana yes kera wabw'Imana ngo ndamukoresha nta umuntu uzamuhereze mfite imyaka 3 cyangwa wakoze correction ibyo nta Imana ngo uve kubwirani iyo ukoze uge muri family planning ababikora bakomeza bikore nta kibazo ntitubabujije ariko ku giti cyacu twe ku muco wa Kinyamurenge iwacu ndabaje muri nawe mbabwira uzi impamvu iwacu tuje muri sanako impamvu ya mbere tuma taja muri ona iwacu kujya ntibzaba bigoye uri kumva uzomubyarure ko azana yego ntazobura icade rikazobaho nawe ariko azabara uragira ngo bayeho neza kurusha umuntu ufite abana 10 uriya mwana umwe ubu nyine wotegeka ngo mana wo mubwira ngo humeka wowe bigakuza uzi ko umwana ubwira umwana ngo humeka bigakuza no umwana umwe yambara pampers ariko abana 10 bambara imirembe kandi kababa 10 gabose tiboya nubwo twavuze ntabwo babayeho kimwe kuja muri family haba umwana wanjye afite amezi 5 sinuko namzara umwana amezi 5 ngo namzara umwana nje ataruzuza n'imyaka 2 ese ntago ibyo bintu ngewe nuvuga ngo kurica ngo wamaza abantu ngo rica reka kubaza nje kibara ihubwo ngewe icyo prefera twobwira abantu kubyara kwa ubwoko bwacu bukeneye abantu bukeneye kubyara gakureka ga family planning ubwira ngo bazare mu gihe ngiye ntakeneye kubyara umwana afite amezi 5 nkaba nkeneye kubyara ni wowe utegeka si wowe uzure Imana kubera ko Imana izimumpa kandi nabikoze gutyo Imana reka kubwira tubibaze bw'Imana okay ngiye simbyumva ngiye ndashaka umuntu kwanza bisobanuke nk'umupasiteri uzago dusobanuka ukuntu hari icyaha ukuntu hari icyaha akanadusobanura n'ukuntu ibintu ari bibi kubera ko ngiye sinumva ko kuba wavuga ngo sinkeneye kwica umwana wanje nabi mukure kubera afite amezi 3 uzi ko ari abantu basama umwana afite amezi 3 wewe tugira uburezima harera Imana mama yego ndabizi ko harera Imana pe ariko je mugore ufite abana 5 ashobora kurusha kubaho neza ufite ndabizi cyane arafibyo ariko niko abyumva njewe siko mbyumva nge sindi kumva ahantu icyaha cyabereye icyaha kirahari gusa ikintu nabwira jewe nta n'ibyo nkora wenda cyangwa wenda nonabikora simbizi se ko mwanyimye ijambo bizi cyane abonye uri bizi nukuri kwigaragaza ko ashaka gufungura abo bana wazirize waba ufungura mu izina rya Yesu mwege mbabwire ari ibintu tuba dukora icyambere Bibiliya nta hantu hamwe byandika ndahakurebera zana birari bifite ndahise cyane muzari mworoke tuhazi ariko kandi ntawanze kubyara kuvuga ngo wagiye muri onapo cyangwa maze imyaka 5 no ubwo uburenganzira bwawe ni ukuvuga ngo umuntu azabaga izo ashoboye kurya ruvuga ngo warura ibihaza igifu cyawe niba mbona ubushobozi bwanjye buzatunga abana 5 niba nzoshobora uzi ko abantu bakera babyaraga abana 10 umuntu akenda gusara akora amashashi bakabaho nabi bakabaho mu ruho bamwe ntibige abandi ntibabona ibyo barakagombye kubona nk'abana bakabaho mu buzima bubi ariko iyo ubyaye umwana umwe ukavuga ngo none se nituramuka twifunze kandi mubona Abanyamurenge bashize ibyo bundi twapfusha abana 15 mu minota nituramuka twebwe twokagize ngo turokora ubwoko ko murabona ubwoko wacu utaserebegera yego ariko kandi ntabwo tugomba kuzara gusabira gupango none se abo bana bazakurira kugira ngo bagere muri iyo twirwaneho yacu tuba dushaka ko Imana yabashije bakeneye kwiga ubundi dufite amadiplome wivuga gutyo ibi ijambo ry'Imana ridusaba kugira ubwenge no byo dukora ntabwo tuzicara gusa tugana Imana izamanura amanu se none ngo izibehereze izagusaba ko ibifatika reka ngubwire ukurebye hano ukutubayeho muri Mana hari umurima tubayeho kuri hari tongo tugira
ariko tubayeho itamana kuko turahaguruka tugakora Imana ikadufasha mu rugendo dukora ariko tuzare gukorera abana 20 oya 20 tabo bageze yesa n'ubwo nyine mpa ndi ku bushobozi jewe ubu nyine ndi ku myumvire y'umuntu niba ndi kumva ko ngomba kubyara umwana afite imyaka 3 uzi ko nshobora no kubyara cyo bakagira 10 se ariko ntakurikije abana n'amakuru umwana kubera afite amezi 6 ngo nibwo mzarundi ko ndirukanze tiwo ari twebwe tugira ubwoba bw'ubuzima uzi ko udashobora kumara udashobora gukoresha na family planning ariko mara imyaka 3 kubera kwizera Imana gusa ari wowe Imana ikaguprosha zibenshi batazaje muri family planning ariko zamara imyaka 3 ariko gahaye n'abandi batazabahisha mu kandi bazabyara buri munsi bidakwiriye aho ni umubiri w'umuntu guteye uzi ko rero bajya muri family planning bakayitwitiramo arabizi none se rero ni bwa bushake bw'Imana Imana ivuga ngo niba kubwiye ngo nta mwana w'umuntu ufite ubushobozi bwo gufunga Imana yonyine ariko baza bafunga ari ibyo narimbabwiye ni ntago ari impamvu z'ubushobozi sibyo twavuze ngo mwavuze ngo ubushobozi ngo sico kibazo nje sinaco kibazo ndiho ahubwo nkeneye ko abana banje bakura mu buryo bwanje nkeneye ko umwana wanje nzamukurikiza azonka imyaka 2 uri kumva namara nkamukurikiza kandi nkabuzanashahageza abana 12 ariko mu buryo buri order apana ngo umwana wanje afite amezi 2 nsamiye ku kiriri mukuye kwibera afite amezi 7 iryo ni nihohotera ahubwo abana bakeneye justice umva icyo vuze icyo kwanga kuza twe tukeneye ababyara tukeneye ababyara rero mureke mbabwire ndiyo abana gukura si bibi ariko tugende tuzare kugira ngo izina ryacu ko muragira ngo abana baguma gupfa gucya izina tiga kwibagira nayo nukuri tubyare kubera ko tubashikariza kubyara kandi cyane ariko tubyare mu buryo umuntu yumvamo niba uri kumva ko ugomba kubyara umufiririzo mama fiririza nawe niba uri kumva ko ugomba kubyara umwana afite imyaka 2 make sure gusa kubyaye icyingenzi ni ukubyara nihagira uboneka akabyara abana ari na famille nabonye imaze kugiza abana nka 14 niba kuko babona bashoboye kubarira nka kuri abari abantu baba kabisa n'abandi mushishimure rwose mubyara buri joro muze mufatinda buri joro burinda hanyuma nanjye ufite ubwoba bw'ubu buzima mureke nkurikiza uko numva nifuza kuko nshobora ureke ubwoba mama Yesu yaraburana reka ubwoba se ureke kandi uzi ko umwana ari mu kwituma mbaho umwana yakwituma papa si yambaho yanyara akanyara mbaho ari uva nkubwiye ziteranyizwa mbaho z'umunsi wose abana 10 gose tubakomera pampers harimo abakuru oya nyine uzi kumuzamura umwana ukamugeza mu myaka 2 aho yicara muri po si wewe ni Yesu uzumuzamura Yesu se azoje kungurira kigozi none Yesu ndazagweza ubushobozi ukagura kigozi nyine unese nzaje kushaka gutu ubushobozi mfite izo ndahekana 40 uko ndiwona pagasa kuri online kandi ugana ifaranga umage mure kugoba Yesu uko pagasa wicaye oya reka mbabwire ubu nyine umwana Yesu yatanze ubwenge ibyo ngibyo ntibukajya mubivuga uzi ko turi mu gushaka gukora ikiganiro kandi ubu niho gukora online ukama ushaka aho wohereza umwana kugira ngo adasumbuwa kandi umuntu none hibaza abana 3 5 hajya washize umwe hazosha 3 ntabwo bishoboka birashoboka Yesu yatanze ubwenge gukora online ubu nyine uzotwita oya kuzara tuzobyara kandi nje ikintu icy'ingenzi twavuze ni ukuzara kandi gakuzubyara ukamucutsa umwana w'amezi 7 nuko ibyo nabyo si byiza mukore family planning kuba byumva kuba tabyumva mureke mugume mubyare n'abakora family planning muze muyikore ko imyaka 2 bamenye ko umenye ko ubwoko bwacu bukeneye abantu njewe nibishoboka uri kumva ndamutse nanayikoze sinoyikora ngo nuko ndakeneye kubyara noyikora kugira ngo umwana yonke abona uburenganzira bwe nk'umwana sinkure sinama ncutse umwana w'amezi angahe isibyo ni ibikibyo ko ndahaye ubu nyine twarabarikiwe Imana yatwimye imibiri minini sibyo yarene wagowe kuko kwanje nzosaza nzozara mpaka mumiwe kumva ariko mbabyare ari nazo bakumure mama aravuga Imana agize gute ngwa umubiri muzoza wa musaza nzoza mfukama buri mwaka niwo muhigo ntafite imyaka ifukanye kandi imyaka 2 buriya niyo sawa nababwiye ngo mu bihigo yanjye umwaka ngera iwacu baza kukugenderera umwana wawe yaratutse kurahaye ariko nanjye mfite gahunda kuzara muri uyu mwaka mu wundi mwaka kongeza undi mu wundi kongeza undi aho nisa tuzoguhemba natwe ikintu tuzomuhemba
kandi je Pampers, naravuye ngo nimushake muzombage mu bwonko ariko mumekisha ko mwabaye umwana na mama we kandi dushimiye n'abantu bakomeje kubyara niko ubusirimu ni ukuri tubyara kono zara turi abasirimu abasirimu kariko muhaye mubyara oya yumve kubwire kwi hari ibintu bibiri byangana sinokubesha ngo inzara zigera aha ngo zoba zifura amavyo buri mwaka turatubwira no kuri turakishijwe nagiye kubyara mfite inzara ntabwo nari mbizi ko ndi bubyara uwo munsi noneho uwo munsi biba kigafla ko nyine byamfatiye aho ngaho hariwe abaganga bazandeba gutya bazandeba ni system babona gusa ufite inzara ahonga ngo nawe nguyu akobado asigaye kwini kwanza no kwinyoza kuko ikibazo Wati ukwinyura. Gusa inzara zizotuma rata udafura. Uzufura ugacanga mu kanyine no inzara ariko mugende mubyare inzara nizibagora mushaka abakozi ariko mwabyaye. Munazice wa mugani hari umugabo bavuze ngo ngibaze umugore utambara inzara 20 zitari ziwe. Waratumvise. ngo narayengiza isoni cyane ko ari inzara 20 zitari zabo. Teni ku maguru teni ku maboko naco ni ikindi nikanta babivuze kandi bwaca mu gitondo yo wita kanta yo twayewe izina kanta bakasarana oya bivuze no muri Amerika benshi babivuze wo muri Amerika atantu hayumvikanaga mama reka mbazo ya mudamu watenyutse hajya uitwa nde hajya nitwa Nyakazuba niko Nyakazuba wowe uvuga ko abantu bagomba kubyara watinyutse kubyara wumva wowe uzabyara abana bangahe abo Yesu yose yagenye bose niba Yesu yaragenye 10 nawe niba yaragenye 8 nawe kubera ko bano bane mfite ntabwo mfite ubushobozi bwo kubarera Yesu ni uzubarera ufite bane mfite bane ahubwo yaragerageje igitanga ndatangiye ufite imyaka ingahe ufite imyaka ingahe no ivuga ariko ko mbambona uri muto kubyara abana benshi cyane ndabona ukiri muto no bufupi gusa no kuvuga ngo Imana ni kugenera kubyara abana 15 zawe rwose wowe nta gahunda yo gufunga yo kureka kubyara nzabyara no tiyo yo kubyara ari kugacishamo igihe runaka ngo imyaka 5 oya umwaka umwe uwo mfite afite ibiri watinze Imana ndirabishaka nyabona pirizo Imana ndirabi Yesu nabishaka no kuri ni karibu cyane abana ni beza no mubishyuva ku Mana kubera ko abababuze ko barabarira no kuri yene kubera ko twebwiye tubabona ngo zugira ngo zenda n'imbaraga zawe zukoresha kubera ko ingumba ko zirarira natwe Imana igiriye neza ngo tutubyara neza ngo naje nzabyara kuti cyanje Nimutange conclusion rero dusoze conclusion buri wese nyine ajya hagarara ku nimero ye niko nzavuga kuvuga niba umva nyine uzufashwa no kushiramo agapoze kugira ngo umwe abanza azamuke kabisa nge numva ntacyo byabitwaye hanyuma rero undi wumva ko ari icyaha azakomeze nyine azabyara uko yumva nko kwiza atekereje ukwiza kuri we nge numva ngo buri wese azabikora mu buryo bwe mu nyogoye ariko mubyare ariko ikiri ingenzi tubyare uzogeza nk'abangahe ngiye mu gitekerezo cyane nza nifuza ngo Imana izambabarire nk'abana 6 nibo nza nifuza izambabarire impe 6 nigeze 8 n'isaha ariko ushaka 6 kwene yewe se Imana yanjye yewe se nyine no gufunga no kujya gutesembizamo gahunda no kubyara mama wewe ndakwemera uri mugenzi kandi aho uzo uri hose uzopfe kunyandikira sibyo gahunda no kubyara wanjye sponsor kubera ko uyu mwaka twatanze ingamba kuri dejeti ingamba dufite ngo no kubyara biri cyane nuko iki ni igihugu twari twagura ko tubyarira abanyamurenge cyane so kubyara ni byiza gusa washizemo na tamoro muri uko bakoresheje family planning ugashiramo akanya kugira ngo umwana banze yonke amererwe neza sino gutuka ngo warasaze ngo wishe umuntu nje siko mbibona hanyuma nawe ukomeje kubyara umufiririzo wese akugirire neza titwomuvugira abayamwe nta muntu yishe pe amen kubera ko yakoze protection bituma ataretse ngo ubwo atari ukwica mureka kuvuga ni ukwica mureka kusangarirwa n'icyaha yewe nawe none nubwo uhaye bivuga ariko mu mutima wura kwemeza ko ibyo bintu bidakwiriye niba ari ukumaze kwica abangahe jero nta kidoyo
none muri iyi myaka ibiri uzi kugira ngo umuntu yicaye ubundi abyagenze iyo umuntu agenda abyara ibyaro zinshi ugenda uhindura ama kubera uwa mbere uko nakurikije uwa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu si kimwe n'uwa kane uko ganje nzarafaza agenda si uzi kiriya gikorwa kitubaho buri kwezi abakobwa n'abagore biriya byonyine biba bisobanuye ko hatakaye umuntu hakagombye kuba imyaka myinshi mama kiriya gikorwa kirahari ugiye muri pause nyine hakagombye kuba hari ikintu kigomba kuba kugira ngo kigwa kibi kego byo kibaye haba hari lose y'umwana wagombaga kuvuka ngaho mbarira bo wishe icyo ni cya Yesu kiriya icyo buriya kiriya tubona gisambara mu ijuru kiriya Yesu ni igikorwa dushiriho twebwe kugira ngo nyine niyo mpamvu utagomba kuvuga ngo wishe umuntu ntabwo bishoboka uwapfuye n'umuntu wawe ukamumuniga ukamuta ariko cyangwa kwera uwinjiye cyangwa kwera uwinjiye ariko muri protection si ko mbizi umuntu ubizi kuturusha azoza bitwumvisha wenda tuzozumva ariko kugeza kuri ubu sinokumva ko uwo kwica umuntu udahari ariko ni icyaha ndabizi urabyemeye ko ari icyaha ni icyaha 100% icyo muratubwira namwe mba atari icyaha kandi natubwire muri commentaire ariko nyine icyaha itacaha tayambona aha reka twemere ko ari icyaha kugira ngo usanga tworoshe ibibazo twemere ko ari icyaha kubemera ibyo yemeye abo muri kumwe ko ari icyaha ni icyaha byemeye muti mukaza babikora abo muri kumwe ko atari icyaha babikora inyandiko nta cyaha kirimo ariko rero uyu mwana w'umukobwa kigitinyuka iki urakoze Imana aho umugisha wakoze kutureba abantu kuri mukomeze mukore subscribe musharinga ibiganiro ariko kwiza bye kandi ndeka nkuna